Ikintu cya mbere cyo navuga, man, tugira abanzi. Abanzi bo babaho, kandi abanzi b'ibyiza kuri wowe babaho. Umuntu ashaka ifata rwose agahita amena amata yawe akayajugunyamo. Urumva, ntabwo Irene najya mu bintu byinshi by'ibi bintu ngo by'amavidewo, urumva, ibintu bitari ngombwa. Nanone icyo Imana yakoze ni uko ibyo bintu babuze aho biri, nanjye nabuze aho biri. Narebye na kamera baba baranteze ndayeba, ariko ikintu cyo navugaho, ibyo bavugaga ntaho bitaniye n'ukuri. Ni ukuri, ariko ukuri Imana itagize ukuri, ni ukuri kw'ikinyoma. Ni ukuri kw'ikinyoma. Kuko njyewe nje nkafata ibintu byawe nta bitakureba, ugashaka kubigira ukuri, uba wumva se biraza guhinduka ukuri gute? Kandi hagati ya nyirabyo n'Imana imbere yabo ari ukuri kwabo. Ntibaravuga ko ari amavidewo yawe uri kuryamana n'umukobwa? Umukobwa se ntabwo mbivuga pe, ni ibintu by'ubugoryi ntajyamo. Ariko icyo navuga ni uko Nkibaza, ibyo bintu biraza kwangiza career ye? Ni ukumwangisha abantu se birakunda koko? Nta ngaruka byakugizeho uvugishije ukuri? Ubona nta ngaruka byakugizeho? Ingaruka sinzi ukuntu, ntabwo nanzi mu mitwe y'abantu babyumvishe ukuntu bagiye babifata, ntabwo mbizi. Ariko icyo nzi ni uko yaba umugore, yaba umupapa, yaba umwana, yaba ni ibintu baba bagomba kuza, umwana aba agomba kuzaza akabicamo, akabikora. Yego. N'abakuze bo baba babikora. N'uyu munsi hari abari kubikora ubu. Ubu tuvugana hari abari gukundana pe. Ubu turi kuvugana kino kiganiro, hari n'abari kukireba. Ari kubikora. So ni ubuzima. Ubonera akanya basuhuze. Baryoherwe, uri kumva? Bon appétit. Hari abari kubikora. Rero ni ubuzima. Rero uva kwigira ishyanutsi, ugafata ubwo buzima bw'abo bantu, ugahita uvuga ngo uriya muntu n'uriya bari kubikora, jya kubikora nawe. Rero wajya ukabikora niba wujuje imyaka, niba ufite n'umuntu mwabikorana, jya kubikora, uruhure mu mutwe, urananiwe. Ufite ikibazo, urameze umerewe Ureke nabi. kwikinisha. Wiwe. Sibyo? Cyakoze yamugira amagambo akomeye. Azi ubundi wa mugani, umujama mugenzi wawe yatunga video nk'iyo yawe ngo ayimarishe iki telefone ye? Umva, agapipi karagenda kagahinduka nk'umusupiri. Umusupiri urawuzi? Ubu yatunga ubusa bwawe muri telefone ye ngo amumarishe iki? Umva, aragenda kagahinduka umusupiri. Umusupiri urawuzi? Umusupiri ni iki? Umukoba. Umushipi. Chambriyeri. Chambriyeri bakaze azoze kikweduka. Yego, ndayizi, élastique. Irasi bifite imbaraga. Ubona umusupiri usibye kuzirikisha ikintu, Nta kindi. ubona wawinjiza mu kintu. Ako yaba mani urarwaye man. Yeah. Uri guhanura urubyiruko. Niko rero, si byo warifashe. Urubyiruko, mureke kwikinisha, sibyo? Ah, Ntacyo byangije hagati yawe bazakunde. Ntacyo byangije hagati yawe n'umukunzi wawe? Urumva, umukunzi wanjye, njye rero buno buzima bw'abantu banzi hano siko ndi mu buzima busanzwe. Buri Irene, none si Irene, reka buriya reka nkubwire ukuntu nibereyeho. Sha, ndi bucura pe, bucura ntazerera. Bucura aba yibereye home, ndi bucura. Wari wambona nyine? Njya nkunda kubaza icyo kibazo, twari twakubitanira ahantu Sha, wapi. runaka? Wapi kabisa. Ubone turahuye. Wapi. Si wikatisha. Njye sinjya mva mu rugo keretse mu bintu nyine by'inyungu. So rero umugore wanjye aba azi buri kimwe, aba azi icyabiteye, aba azi impamvu bari kubivuga, aba azi ibyo bijya gutegurwa, ibyo byagiye kuvugwa twe tubimaranye nk'amezi 2 tubizi. Mubizi. Ah, okay. Ko icyo nubwo atari icyo, nshobora kurogwa, nyine hari. Wari uzi iki se ubwo ngubwo? Nari nzi ko hari ikintu kibi kigiye kuba ku buzima bwanjye. Biri sérieux? Nubwo ntari nzi ngo ni igiki. Warakibwiwe nande se? Wese ntabwo ujya uganira n'Imana? Ikambwira ibintu bigiye kumbaho? Mm. Ni Imana yabikubwiye? Njyewe Imana, uzi ko Imana, njyewe Imana insura. Oh yes, Imana yaragusura ko ngo bagiye gushyira amavideo yawe y'ubwambure hanze? Yarambwiye ati: "Ubana n'abacancuro." Mpaye nka Data wera, ehe. Kandi abacancuro nta kintu na kimwe bagira bahomba. Ba Romaniya cyangwa b'Abafaransa? B'Abanyarwanda bigize Abagande. Sinzi nimba uri kumva icyo kintu. Uri kumva icyo kintu? Pasitoriki. Uri kumva? Eh. So, tugiye guhura n'abacancuro banze kwemera aho bari n'aho bajya n'aho bava. Abo rero ntacyo bahomba. Bameze, umva, nka virusi cyangwa nk'ikindi cyangwa nk'ikimera gitegereje ko bakibanguriza kugira ngo cyere. Ariko bo ubwabo nta mumaro baba bafite ubwabo. Abo bantu rero nibo bagukikije, ugiye kwikunkumura utagendeye kuri siko, utagendeye kuri nyoko, wowe ikunkumure. Irabwejura tu. Wowe igira gutya. Irabwejura. Kabisa. Ubu urayibwejuje. Ndayibwejuje. Byibuze yarabwejeje koko. Yaragonze ahubwo. Iti bwe bwe bwe. Yarabweguye tu. Ya, noneho yimbaye ikintu cya mbere. Niba ari ikintu gisekeje. Ni ukubona imbwa ibwejuru ibwegetse. Ariko si ubundi kubera iki nyegera koko? Uzi, barirongora, barirongora bakanagira ibida. Ariko ibyo kintu Biba bisa nabi cyane. Biba bisa nabi cyane. Ku myaka ye. Cyakoze icyo kintu sinzi nimba umuntu uri kucyumva. Cyakoze icyiza, burya hari igihe ngewe nk'umuntu mbona agiye gukorera ibintu. Njyewe ni ukuri byanyigishije ikintu. Ubwo bakundaga kuvuga ikintu, njyewe kugira ngo mutange ubutumwa biba bisaba yuko ukanda. Nareba ugenda wese, ubundi ni gute umuntu ashobora gutwita adakwiye gutwita? Mbona habamo ikibazo cyo kuba hari imitsi idakora ibyo ikwiye gukora, ikarema, ikirema. Niba navuze ngo iyi ngumi ku kuboko gukeneye gukora nyine guterura, warangiza no gukora ibyo gukwiye guterura, mba ni ikibazo. Ariko nta kintu kibabaje nko kubona umuntu nyine bihita mpuza ibihe, bihuza ibihe, nkabihuza, nkahita uyu muntu rero mbona uzanatinya umuntu utagira urukundo, utagira chérie. Uriya muntu aba ari nk'ikihebe. Uriya muntu utagira chérie. Umuntu utagira chérie. Buriya kugira chérie Umwaka Uwa ugashira, mbere, 2 igashira, wumva umuntu atarajya mu rukundo na rimwe. Na rimwe. Wanabivuga kumvisha ukuntu abakobwa ari abantu babi. Warangiza ukabona afite inda nini. Warangiza ugasanga akora amafuti yo kugenda. Uzi ko hari umuntu ushobora kugura videwo yawe y'ubwambure miliyoni 10, garebere ukuntu rwose we byamushobokeye ko Irene yivuyeyo, Irene yivamo gute? Yarangiza akabyigana. We nta umuntu bari kumwe, we wenyine akabyigana. Niwe gute utatwita? Ariko impamvu wari wahabutse, umenye ko wari ubizi ko amashusho ahari. Njye reka nkubwire. Baravuga ngo uti nimba bayafashe ubwo nta kundi karambaho. Numva nkubwire, iyi si ni ikizu gisakaye kirimo imbariro, ariko kitari kirimo hajya babyita iki? Byandi ibikwa. Oya, ntabwo ari ibikwa, kimwe bashinga bakita igiki, ibintu inkingi. Inkingi. Zitariho imbariro. Njye rero niyubakiye imbariro muri area yanjye y'ubuzima bwanjye. Ahubwo ikosa nakoze, numvaga yuko nkwiye kujya nsupportinga umuntu mbonamo ikintu cyananiye gukora. Njye nshobora kureba nkakubonamo impano, ni urugero nkabona ushoboye kuvuga, njye ntabyo nzi, ufite akarimi keza, waganiriza umuntu ikintu, yego nkabona ntacyo ufite cyo kumubwira, ariko nkakubwira icyo umubwira, ukagenda ukakimubwira kuko ufite akarimi. Akarimi keza. Wabikoresha umuntu gutyo, akagira ngo niwe watekereje ibyo yabwiye uwo. Yarangiza agahita aza akagufata nk'aho nta kintu wamufashije. Ugahita umubwira ati: "Rero ngiye kuguha isomo." Ibyo rero nibyo nagira ngo wige. None tugiye guhindura page, genda uhige kwambara noneho neza kugira ngo uhure na wa muntu, ibyo wamubwiraga byumva 100%. Agahita akubana. Kavuga turansuzuguye. Ariko warasaze, ntabwo nambara nabi se? Ariko yabana we. Njye nambara Ninde wababwiye ko nambara nabi? Njye nambara nabi. Bakubwira ati: "Rero wambara neza pe." Ariko nk'uko icyo gitekerezo bagiye kubwira uwo, ambara ibingana n'ibitekerezo ugiye kubwira uwo muntu. Abantu bambara bitandukanye n'ibitekerezo byabo. Oya se. Hari umuntu ushobora kwambara imyenda itangana n'ibitekerezo afite, bigatuma imivugire izamo ikibazo. Imigaragarire bihita bipfira uko ugaragara. Ataragaragara nk'umuntu Uyu muntu ibintu urenseriye. yavuze Ibintu rwose yavuga ari byose ntabwo twapfa kumbwira kubyizera. ni amaco y'inda. Ariko nanone- Arashonje. So wajya muri banki ukaguza amafaranga nka miliyoni 100. Wambaye kamambiri. Baguha. Ayo baguha. Rero ukagenda wigisha ubuzima ni ukwiga. Njye numva ikintu nize, ikintu nakoze kikamira, n'undi muntu yagikora kikamuhira. Aba nakubwiye ngo kare, iyo ufite amatwi meza yumva neza, akanwa kawe kavamo ibintu byiza. Ariko umva. Cyakoze uzi gukwepa. Kinakibajije ngo impamvu wahabutse wari uzi ko aya mashusho ahari. Utangira kunkwepura kwepura kwepura kugira ngo mbyibagirwe. Ya, ariko numva wambajije ngo iki? Wari ubizi neza ko aya mashusho ahari. Bakubwiye ngo bari buyashyire hanze, uravuga uti: "Byanga byemerwa barayafite." Cyangwa babimbwiye ari hanze. Ariko ye. Cyangwa babimbwiye ari hanze, ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo Uza yamba ni amahitamo. Man, nta muntu wakuzimya, man. Imana niyo yemera ibintu. Iyo yabyemeye biraba. Itabyemeye n'ubundi umusa nta cyaba. Nta cyaba pe. Njye reka nkubwire, nibyo na cyagiye naguteye agastori. Njyewe ariko n'Imana ibinyigisha, ibireba intege zawe nke ikakongerera imbaraga, kubera ko iyo nkora urugendo rwa kabiri rungana n'urwo nari nakoranye n'uwo muntu, nari gupfa. Oya. Gupfa byo gushyingurwa. Byo gupfa. Ariko umuntu, hari igihe umuntu, reka wowe wakwicaranyije n'ibigoryi bitatu umwaka, amezi, ukwezi, baba batangiye kubavugisha. Uri kumva? Cyangwa icyumweru baba batangiye kuganiriza ibyo bigoryi. Ego, byumva bikagusubiza. Umwaka muba mwamaze kuba inshuti no kugira icyo muhuriraho nibyo bigoryi. Mukajya mu murongo ati: "Tugiye gukora iki?" Ugiye kugikorana n'iki? N'ibigoryi. Ukibeshya ko n'ibyo bigoryi intekerezo ufite arizo zifite. Ugasanga wowe urubatse, mu gitondo baragarutse, bakuyeho idafari rimwe ku byo mwubatse. Mukaza ati: "Ariko ni bande baza gusenya ibi bintu?" Ariko ubundi nabo batari ko ninde? Mana akakwihishamo, akamenya igihe uraryamira, akamenya igihe urabyukira, ku buryo utakeka uwo muntu. Iyo bigenze gutyo rero, nta gihe upfa kuba usenga. Nibyo nari ndimo nkubwira. Ugera muri position yo kumva ko udashaka buri muntu umwe, buri muntu n'umwe utamushaka impande z'icyo kintu uri kubaka nkawe. Aho rero nibwo uhita umenyera imbwebwe aho ibwejurira. Nge none se reka, umuntu mwiza wamuha ibyumweru 2 bikamunanira, iminsi 3 akaba amaze gukosa, mutandukanye, ukumva uwo muntu yari mwiza? Njye nawe ni urugero, turi ishumi, turi kugendana, tutandukanye iminsi 3, isukosa mu minsi 3, mu minsi 3 urakosheje, kandi njyewe na Uracyabyoroheje, nta cyahindutse. Wakabihaye ukwezi, ariko mu minsi 3 ya mbere ukaba urakosheje, urumva uwo muntu atari we wasenyaga ibyo bintu?